Reka nongere ngusuhuze we mukunzi wisumo TV nizere ko umeze neza cyane nanjye meze neza cyane amara imana irakomeza kugenda abana nawe aho uri hose mu byo urimo byose amara imana akomeza kugendera abana n'umuryango wawe aho uri hose ndetse nibyo urimo wose muri imana akomeza abana n'abavandimwe n'izindi nshuti zose ugiye ufite ndetse n'igihugu cyacu muri rusange gikomeze kubana mu mahoro y'Imana sasa kuri uyu munsi ntabwo ndi bwamamaze ahubwo tujye tujya direct kuri analysis y'abakinnyi bari kugenda bava muri espoir ndetse n'abashaka kuba bakwinjiramo dukompara umukinnyi ku wundi tujye kuri analyse y'ukuntu abakinnyi bagiye kugenda bava muri espoir ndetse n'abazabasimbura ese nize karite zabagiye kugenda nize karite z'abazabasimbura kugira ngo mugende mumenya byimbitse umukinnyi kuwundi ndetse n'ibintu agiye akora uwo mwagiye mubona mu kibuga ndetse n'uwo mutagiye mubona bose nagenda mbageraho aho ngubu rero hari urutonde rw'abakinnyi basaga icumi bivuga ko bagomba kuba basohoka muri ekipe ya Rayon Sport nirwo ngiye kugenda ngarukaho ubundi tugenda tureba umukinnyi kuwundi ese ni ikihe kintu kizima yaba yarakoze ese ni ufite statistike nziza ese ni uwuhe wabasha kugenda aguma muri Rayon Sport muri abakinnyi dushaka kuvuga ko bashobora kuba bagenda birukanwa muri ekipe ya Rayon Sport nk'uko mubimenyereye cyane rero abakinnyi tugenda tubabwira ndagenda mpera ku mukinnyi kuwundi kugira ngo mubashe kugenda mumenya byibuza buri mukinnyi uko yagiye performinga cyangwa se buri mukinnyi ubushongore n'ubukakagiye yagiye agaragaza ngiye guhera ku mukinnyi witwa umukinnyi witwa Mushimiyimana Mohamed ni umukinnyi rero wa Rayon Sport nawe wayigiyemo mu gihe mu mwaka wa 2019-2020 uyu ni umukinnyi rero wazanwe na Wezo Jean Fidel muramwibuka Wezo Jean Fidel agifata ubuyobozi ari mu bakinnyi yahise azana mbere uyu ni umukinnyi rero utarigeze ugira amahirwe n'amya na make yo kuba yabanza mu kibuga cya Rayon Sport aho ashobora kuba yarabanje mu match ntabwo zirenga ebyiri umukinnyi rero gusoza amasezerano muri ekipe ya Rayon Sport akaba rero ari umwe mu bakinnyi bagaragaje urwego ruri hasi nanone ni umukinnyi wagaragaje kuba atarigeze yishimirwa n'abatoza abaribo bose baje muri ekipe ya Rayon Sport uyu nguyu rero Mushimiyimana Mohamed ni umukinnyi waje avuye muri ekipe ya Police FC ayo ni umukinnyi rero nawe waje yitezweho byinshi ariko akaba yarabaye total flop cyangwa se yabaye flop w'ijana ku ijana urabyumva neza uyu nanone reka mbagire ku wundi mukinnyi nawe muze kuze muraza umukinnyi wese tuzajya kugenda tuvaho muze gushyiraho comment hasi mutubwire uko muri kugenda mubibona uyu nguyu witwa Byumvuhore Trésor ni umukinnyi wavuye muri ekipe ya Gasogi United uyu rero nawe ni umwe mu bakinnyi babashe kuba baza muri ekipe ya Rayon Sport ariko byakomeje kugenda bigaragara ko ari umukinnyi nanone utaragize umusaruro n'uyu namuke aho ekipe ya Rayon Sport kuko kubanza mu kibuga ni umukinnyi utarigeze ubanzamo na rimwe kuba yakina yagera mu myitozo wabonaga ari umukinnyi uri ku rwego rwo hasi pe ahubwo turibaza ese ubuyobozi bwagiye kuba bwamusinyisha burimo burareba hehe gusa muri ekipe yabanjemo ya Gasogi United kamba mbibutse yari umukinnyi ukina kandi w'umuhanga sinzi ikibazo kiba cyaraje kibamo wenda ashobora kuba yarageze muri Swadi agasanga wenda iramurenze ntawamenya ariko ni umukinnyi nawe wagaragaje ko ari umukinnyi utari ku rwego rwiza cyane undi mukinnyi ni umukinnyi witwa Mujyanama Fidel nawe ni umukinnyi akiza yabasha kuba yabanzamo byibuza gake ariko agakina ariko nabyageze nyuma karacika niba ari imvune nta mvune twigeze twumva yakomeje kugenda imutangazwa cyangwa se imuvugwaho niba ari ikindi kibazo ntabwo tukizi ariko nawe ni umwe mu bakinnyi babaye flop mu buryo ubwo aribwo bwose bushoboka usibye kugerageje na babakinnyi babiri babanje we yakinnyeho dore ko na match ejo bundi mujyana Mafideli nawe yabashe kuba yayibanzamo
nanone reka nkubwire ko umukinnyi witwa Bukuru Christophe nabashe guca muri equipe ya Rayon Sports yayijemo avuye muri equipe ya Musanze FC aza muri Rayon Sports avama ajya muri APRFC uyu ni umukinnyi nawe wabashe nawe kuba yaba flop yaba flop uyu mukinnyi nawe hari byinshi twakomeza kugenda tumubwaho mwari ariko mu muzi birebire cyane ni umukinnyi nawe utarashe kuba yabona umwanya uwari wo wose wo kuba yakina muri equipe ya Rayon Sports ni umukinnyi waje avuye muri APRFC batameranye neza reka mbibutse ko muri equipe ya Rayon Sports yari umukinnyi wajyagamo rimwe na rimwe agakina neza ariko nanone akaba equipe ya APRFC yarabashe kuba yamutwara agezeyo abo umukinnyi ubanzamo murabyibuka ko yari umukinnyi wabanzamo muri equipe ya APRFC ariko akantu ka discipline kabasha kugenda kamugongaho n'umukinnyi witwa Sefu bavuyemo birukanwe bazize discipline byo ni ibintu nabyo bitakomeje kugenda biranga uyu mukinnyi muri kariyeri ye nawe agakomeza kugenda atamera neza cyane reka nyarukire ku mukinnyi witwa Mayeri Dinjeke yasinye ekipe ya Rayon Sports amezi atandatu reka mbabwire ko ari umukinnyi ekipe ya Rayon Sports yakomeje kugenda irangirwa n'umuntu n'umukinnyi witwa Willy Onana Leyang Onana ni umwe mu bakinnyi rero bakomeje kugenda barangira iyi ekipe yakomeje kugenda barangira iyi ekipe ya Mayeri Dinjeke reka mbibutse ko Mayeri Dinjeke nyuma y'uko nyuma yuko ubusitizi bwa Rayon Sports bugaragaje ko bunaniwe cyane umukinnyi yaritabaje mu mikino byibuza isaga irindwi itandatu ya nyuma itandatu ya nyuma ni umukinnyi wabashe kugenda yitabazwa nawe n'umutoza George Pasiao nawe akaba ari umukinnyi yagaragaje ko atari umukinnyi wo ku rwego rwa rundi rwo guheka ekipa ariko nanone ntabwo yari umukinnyi mubi ugereranyije n'abo bakinnyi bose nahereyeho ku mwanya we ntabwo ari wa mukinnyi avuga ngo arazonga ekipe muri defense atange assist ayo nyine ubone aracenga agakidema ariko akagira icyo ariko ibintu akabitera hanze nyine final product ikaza kuba ari produit itari nziza uyu mukinnyi Mayeri Dinjeke kuva igihe yagereye muri Rayon Sports yabasha kuba yatsinda ibitego bisaga bise ibitego bine muri shampiyona ibitego bine muri shampiyona nasi yakoze na assist enye ariko ayo ngayo ntago ari statistike z'umukinnyi w'umwata umukinnyi w'umwata uko biri kose aba agomba kuba afite statistike ziri hejuru mu bijyanye n'ibitego mu bigaragara umukinnyi muri Musa Esenu amukubye inshuro zirenga ebyiri muri semi season cyangwa se mu gice cya kabiri cya sezo muri phase retour uyu rero nawe ni umukinnyi utarabashe kuba yakora ibyo yari yitezweho na ekipe ya Rayon Sports ariko nanone tubibutse ko yari yasinye amezi makeya asa n'uje kugira ngo abe asevinga ubwataka cyangwa se ubusatirizi bwa ekipe ya Rayon Sports reka mbite ninyarukira ku uwo bita sano gusa nubwo nta byinshi muvugaho we ni totally flop ni flop y'ikinyejana cyangwa se ntabyita ngo ikize nta mukinnyi Rayon Sports yigeze azana uri munsi y'uyu nguyu mumbabarire rero ni umukinnyi nawe wabashe kuba yakinishwa pe we yabashe kuba yakinishwa ariko umusaruro yatanze ni nka kimwe kijana cy'umusaruro wose yagomba kuba yatanga kimwe kijana urumva ni zero n'ibice zero rimwe zero n'ibice zero rimwe ngo narwo bigeze no kuri zero n'igice kimwe ntabwo ni kimwe cya cumi cya zero n'igice kimwe urabyumva ko rero uyu ni umukinnyi nawe utarushe kuba yakora ikintu na kimwe cyari cyitezwe yagaragaje ko ari umukinnyi ku rwego rwo hasi mu bakinnyi Rayon Sports yabashe kuba yazana ni umukinnyi tugendeye ku bijyanye n'ibitego nta gitego na kimwe yigeze atsinda Rayon Sports muri shampiyona ni umukinnyi wabashije kuba yakina imikino isaga itandatu muri sizoni yose ni umukinnyi wabashije kuba yajyamo asimbuye mu mikino
isaga ubwo niyo iyo nabwiye imikino yabanjemo isaga imikino itandatu nayo imikino cumi na cumi n'ibiri yose nta assist nta n'igitego aho yateye umupira ujya mu izamu yawuteye hanze uyu ni umukinnyi nabasha kugenda mbabwira ko ari umukinnyi w'umuswa cyane mbwira w'umuswa cyane reka nyaruka kuri Habimana Hussein Eto nyuma y'imyaka rero myinshi aba muri ekipe ya Rayon Sports nawe ni umukinnyi bivuga ko agomba kuba yatandukana n'ekipe ya Rayon Sports ariko reka mbibutse ko ari wa mukinnyi wabashe kuba muri ekipe ya Rayon Sports aho ayikorera nk'umwunganizi mu bijyanye no gusemura vuga ngo ni umukinnyi wumva indimi uvuga indimi nyinshi uba muri ekipe ya Rayon Sports nk'umusemuzi we nta byinshi navuga kuko nta match yabanjemo amazi zitarenga match eshatu muri sezo yose ya match mirongo wowe ngewe n'imikino isaga irenga ine y'igikombe cy'amahoro uyu nguyu rero ni umukinnyi nawe utarigeze ubasha kubona umwanya munini wo gukina ariko akaba aba muri ekipe cyane cyane nk'umusemuzi w'abatoza b'abanyamahanga bivuga ngo iyo hari umutoza w'umuzungu byibuza afite nyine afite moyen de communication afite jardin de communication iri hejuru kuruta abandi bake bivuga ngo umutoza wari wese uje yaba avuga igifaransa yaba avuga icyongereza uyu Habimana Hussein aracyumva uyu nguyu rero nta byinshi nakomeza kumuvugaho biri kugenda bivugwa ko rero ashobora kuba yasohoka muri iyo ekipe ariko nanone kantu ke kajyanye no kuba ari umusemuzi mwiza ashobora kuba azongerwa amasezerano akagombamo nk'umuntu uhuza abakinnyi batumva indimi z'amahanga ndetse n'umutoza yego uyu nguyu rero nawe ni byo ngibyo nakomeza kugenda mvuga uwo bita Steve cyangwa se Steve Elomanga Steve Elomanga rero nawe rero ni umukinnyi w'umwataka ariko nawe akabi gasekwa nk'akeza ariko uyu mukinnyi nawe ni umwe mu bakinnyi bashobora kuba baragiye baba abakinnyi badakenewe muri ekipe ya Rayon Sports muri abo bakinnyi bose twahereyeho nta n'umwe washyiramo mu mukino uwo ari wo wose nakora ikinyuranye uyu rero nawe ni umwe mu bakinnyi bagomba kuba basohokana muri ekipe ya Rayon Sports we byamaze kuba byatangazwa no kuba byamaze kuba batangazwa ari Mael DJ Steve Elomanga umukinnyi witwa umukinnyi wundi witwa Mujyanama Fideli na bakinnyi babashe kuba bagaragazwa ko bagomba kuba bagenda undi umukinnyi witwa Bukuru Christophe nawe ni umukinnyi ugomba kuba ari mu bakomeza kugenda basohoka muri ekipe ya Rayon Sports nanone reka mpite nigarukira ku bakinnyi bagiye kwinjira muri ekipe ya Rayon Sports cyangwa se bari kugenda bavuga ku isoko ry'igura n'igurishwa bagomba kuba bakwinjira muri ekipe ya Rayon Sports reka mpite mera kuri buri mukinnyi karite ku yindi umukinnyi witwa Usengimana Faustin ni umukinnyi nababwiye mu kiganiro cyacu cyabanje ko agomba kuba yajoyininga ekipe ya Rayon Sports akaba nawe ari umwe mu bantu bazakomeza kugenda baba muri iyi ekipe aho byakomeje kuvuga ko mu cyumweru gita ku munsi wa kabiri azaba yasinya ekipe ya Rayon Sports uyu mukinnyi ni umukinnyi afite karite z'abadefanseri cyangwa se ba central defender cyangwa se abadefending n'aba central defender uyu nguyu ni umukinnyi wo muri defense centrale ubasha kuba yakavaringa imipira cyangwa se amamenase y'abataka ni umukinnyi w'igihagararo ufite metero imwe na santimetero 88 ni umukinnyi w'umusore cyane nawe ugenda agaragaza ko amaze igihe kinini mu bwugarizi bwa ekipe bw'ama ekipe atandukanye ndetse na ekipe y'igihugu ni umukinnyi rero umenyereye ekipe ni umukinnyi mukuru umenyereye nyine shampiyona y'u Rwanda nanone ni umukinnyi bivugwa ko ari umukinnyi utihuta cyane ariko w'imbaraga uyu rero ni umwe mu bakinnyi b'ekipe ya Rayon Sports ikomeza kugenda ishaka
nanone reka nyarukire kuwitwa Kimenyi Yves. Hakimenyi Yves n'umwe rero mu bazamu nabo bari gusoranya amasezerano n'ikipe ya Kiyovu, kandi akomeje kugenda ababwira ko atazongera amasezerano n'ikipe ya Kiyovu. Uyu nguyu rero n'umwe ni captain wa ikipe ya Kiyovu, nabyo mubyibuke neza. Nawe rero n'umwe mu bavuga ko agomba kuba yakwinjira muri ikipe ya Rayon Sport. Uyu muzamu ni byinshi mwagiye mumubonaho cyangwa se mwagiye mumenyaho, ni umwe rero mu bantu bagiye banyura muri ikipe ya Rayon Sport. Ni umwe mu bantu bagiye banyura muri ekipe ya Rayon Sport mu minsi yashize mbere yuko ajya muri ekipe ya Kiyovu. Uyu rero nawe ni umwe mu bazamu ntagenda mvugaho byinshi, ni umuzamu muziho akariteko, ari umuzamu ukunda kwanima umukino, ariko nanone akagira akantu aba Rayon Sport badakunze gukunda kitwa gutanga umugabo. Murabizi Kwizera Olivier ni umuzamu ushyiramo imbaraga kabisa ku buryo umupira wose niyo atawufashe umucikona nyine yakoze nyine ibyo yashoboraga byose kugira ngo umupira awuvane mu rushundura. Uyu nguyu rero bivugwa ko ari umunebwe, bikomeza kugenda bivugwa ko ari umunebwe, ni umuhanga ariko w'umunebwe. Bakubita umupira abona ari umupira uremereye cyane akazamura amaboko igice. Uyu rero nawe ni umwe mu bazamu bakomeje kugenda nyine bavugwa ko nawe yakwinjira muri ekipe ya Rayon Sport. Nanone kapiteni igarukira ku witwa Kizimana Muhaji bakomeje kugenda tumuvugaho, ni umukinnyi nawe ukuze, navuga reka mvuge ko akuze, si imyaka ye, bavuga ko afite imyaka 26, ariko ni umukinnyi ukuze. Ni umukinnyi ukuze rero nawe ugomba kuba nawe afatanya n'ekipe ya Rayon Sport, aho yamaze kuba yasinya apply contract akaba yarakenyeye no kubika avance ka Rayon Sport. Uyu nayo nawe nta byinjira muvugaho, abenshi mu gihe mumuzi kuri ya macenga ye, kuri ya madribble ye, ni umukinnyi rero uheruka kuba yakina na ekipe nasiyonali mu mikino iheruka gusohokamo. Ni umukinnyi rero ufite uri kuri current form itari mbi, kandi uri muri ekipe nziza ya Polisi, nawe ugomba kuba asa cyane na ekipe ya APR FC ku mukino wa nyuma uzakomeza kugenda uba ku munsi wo kwa gatandatu. Ayo guhera nawe ni umukinnyi rero nawe mwiza cyane, nawe ugomba kuba joining ekipe ya Rayon Sport. Bamaze kuba bari kugenda bifuzwa n'amakipe agiye atandukanye hano mu Rwanda, ubundi mite ngaruka nko kubita andi makuru ari kugenda acicika. Ni mu gihe rero habura umukino umwe gusa ngo shampiyona y'icyiciro cya mbere y'u Rwanda irangiye mu mwaka w'imikino 2021-2022, amakipe y'inkwakuzi yageze ku isoko ahari mu biganiro n'abakinnyi batandukanye ngo babe bayerekeza. Muri iyi nkuru rero tugiye kugaruka ku mazina amwe n'amwe avuga ku isoko mu biganiro n'amakipe atandukanye hano mu Rwanda. Twihuse cyane rero, reka duhite tunyarukira kuri ekipe ya Musanze. Ekipe ya Musanze rero niyo mu majyaruguru y'u Rwanda, hariya Musanze. Bivugwa ko hanyuma yo kuva muri Angola akaba atazanasubirayo rutazamu Babua Samson yifuza kuba yakwegera muri iyi ekipe. Uwo ni umukinnyi umwe, reka tunyarukira muri ekipe ya Kiyovu Sport, nawe tukubwire abakinnyi bari gukomeza kugenda bashakwa nyuma yo gusinyisha abakinnyi bakomoka muri gihugu cya Sudani y'Epfo. Uwo bita Sharafu Eldin Shabib na Almano John. Iyi kipe iri mu rugamba rwo gusinyisha umunyezamu wa Rayon Sport Kwizera Olivier usozanya amasezerano n'uyu mwaka na Rayon Sport. Nanone kanyarukire kuri ekipe ya APRFC. Ekipe ya APRFC ni iki kipe ingabo z'igihugu z'u Rwanda ikunda gukora ibintu byabo bucece, byo ni ibintu musanzwe muzi. Rero iri mu rugamba rwo kuba yasinyisha abakinnyi barimo Nige na Clema. Gusa Nige na Clema we arifuza gukomeza kuba yagwa muri ekipe ya Rayon Sport nk'uko yakomeje kugenda abidutangaza. Aravuga ati Rayon Sport ni inganiza neza, tukumvikana, nzaguma muri iyi ekipe. Nanone amakuru avuga ko yamaze kurangizanya na Ishimwe Fisto wa Marine. Ishimwe Fisto reka tubibutse ko ari umwe watsinze ibitego bibiri Rayon Sport ku munsi w'ejo bundi. Nanone
akavuga ko yamaze kuba yarangizanya n'uwo bita Niyibizi Ramadan Destination a Christian ba Aiza Kigali. Ikipe rero ikomeje kuvuga ko izarekura abakinnyi benshi inifuza kandi abakinnyi babiri bagorera FC aribo Iradukunda Simeo ndetse na Nshimiyimana Tarsise. Rero ni bamwe mu bakinnyi bakomeje kugenda abavugwa ko baba bari kugenda bavugishwa n'ama ekipa atandukanye. Sasa rero tugiye kugenda ducukumbure noneho tugere tugere kuri breaking news. Abakinnyi rero bagomba kuba basohoka muri ekipa ya sport tuzajya tubagaruka duhita tugaruka ku bakinnyi babiri ekipa ya sport yamaze kumvikana nabo ko mu cyumweru gitaha ku munsi wa kabiri bazaba basinye ekipa ya Rayon Sport. Ni ibintu ndimo ndagarukaho. Mu cyumweru gitaha ku munsi wa kabiri n'abakinnyi bazaba basinye ekipa ya Rayon Sport. Niba ushaka kugira ngo umenye abo bakinnyi guma ahangaha. Ndagusabye guma ahangaha ubundi uze kumbaza ngo abakinnyi batubwiye ese sibyo. Abo bakinnyi ubundi urakeka ari bande. Ngerageza umanuke aho ngaho muri comment tubwire abo bakinnyi abo ukeka ko baba aribo ubundi tuze kuza tubakubwira ubundi turebe ko wabashe kuba wahuza neza abakinnyi babiri bagiye kongera ku bandi bakinnyi batatu ekipe ya Rayon Sport yamaze kuba yagenda isinyisha. Rero ni nyuma y'igihe rero abakinnyi baje muri ekipe ya Rayon Sport abakomeza kugenda nabo bagaragaza ko batari physical fit cyangwa se batari physically fit. Aba rero ni abakinnyi rero bakomeje kugenda bagaragaza ko badashoboye ekipe ya Rayon Sport. Aba bakinnyi rero ni nyuma y'igihe batitwara neza mu kibuga. Ekipe ya Rayon Sport rero yamaze gutangaza ko yatandukanye n'abakinnyi barimo Suleiman Sanogo, Kwizera Pierre na Mayer Tinjeke. Ahangaha rero ubuyobozi bwa Rayon Sport bwamaze gutangaza ko bwamaze gutandukana n'abakinnyi benshi kubera umusaruro muke bagaragaje mu mwaka w'imikino 2022. Babinyujije rero ku rubuga rwa Rayon Sport TV cyangwa se ku rubuga rwa YouTube rwa Rayon Sport, bavuga ko impamvu batandukanye n'aba bakinnyi umusaruro udahagije. Bakaba rero babitangaje mbere y'uko bakina umukino wa nyuma w'umunsi wa nyuma wa shampiyona. Reka mbabwire ko ari umukino uzaba ekipe ya Rayon Sport izakomeza kugenda ikina isoza shampiyona. Nanone aba bakinnyi ariko bamaze gutangazwa ko babishaka babashaka aho bigenda. Abakinnyi rero batandukanye na ekipe ya Rayon Sport ni Suleiman Sanogo, Meredinjeke, Manase Mutatu, Mbendi, Steven Erumanga na Kwizera Piero. Aba ni abakinnyi rero bamaze kuba batandukana na ekipe ya Rayon Sport. Abakinnyi rero bamaze guhabwa inzandiko zibarekura nani zibabemera ko babashaka andi makipe mashya. Rero uyu muhango kandi Rayon Sport bavuze ko bazatora umukinnyi mwiza w'uyu mwaka, umukinnyi mwiza w'umwaka muri Rayon Sport. Uko biri kose ashobora kuzaza ari onana uko byamera kose. Nanone kamwibutse ko hari abakinnyi bamaze gusinyira ekipe ya Rayon Sport. Abakinnyi bamaze gusinya rero ekipe ya Rayon Sport. Abakinnyi bamaze gusinya ekipe ya Rayon Sport, mureka tubibutse ko hari uwitwa abakinnyi uwitwa Rafael Orise, uwitwa Jean de Dieu ndetse n'undi mukinnyi wavuye muri Rutsiro. Reka mubarebere neza ubundi mukomeze kugenda namwe muduha comment ku byo muri kugenda mumenya amakuru ari kugenda acaracara hano ku mbuga zigiye zitandukanye. Sasa abakinnyi babiri, reka ningaruke ku bakinnyi babiri bacu. Ekipe ya Rayon Sport igiye kuba yasinyisha muri uyu mwaka wa shampiyona. Abakinnyi babiri rero ekipe ya Rayon Sport igiye kuba yasinyisha biyongera kuri abo bakinnyi batatu nakomeje kugenda mbabwira haruguru ni semubabwire okay, reka mubabwire ni Usengimana Faust. Ariko uyu mukinnyi Usengimana Faust yatangaje Rayon Sport ko hari ekipe zo hanze zimushaka, ko nibirenga kino cy'umweru ekipe zitaraba zamusinyisha azahita asinyira Rayon Sport ku munsi bitarenze ku munsi wa kabiri w'icyumweru gitaha. Uyu nguyu Usengimana Faust yabikoze mu kiganiro ku munsi w'ejo, reka mbabwire ku munsi w'ejo yagiranye na ekipe ya Rayon Sport aho yari ari hariya akimihura kuri biro ya Rayon Sport cyangwa se kuri ofisi ya Rayon Sport. Ahangaha uyu mugabo yakomeje kugenda avuga ko we mu gihe yaba adasinye indi kipe yariyo yose yo hanze azahita asinyira ekipe ya Rayon Sport.
mu makuru rero dukesha ubuyobozi bwa Rayon Sports na bamwe mu bantu ba hafi b'uyu mukinnyi bivugwa ko ari nkaho byanze guhakana ariko nanone ashyiramo akantu kamwemerera ko mu gihe yabonye indi ekipa ashaka kuba yagiye ibi ngibi nanone nibyo biri kuri situation y'umugabo witwa Hakizimana Muhajiri nakubwiye ko amakuru twakomeje kugenda dukesha mu byara witwa Budulatifu hari Rubavu yakomeje kugenda tubwira ko yakomeje kugenda twibwirira neza ko ekipe ya Rayon Sports ifite Hakizimana Muhajiri nka 95% kubera Muhajiri we amahitamo ye nuko yavuze ko nahinda ekipe yasinyira zose izikomeye zigezemo ekipe asigaje kuba rero yakinira ni ekipe ya Rayon Sports ni ekipe nyine iri most challenging we ikintu yavuze ikintu yadutangarije yatubwiye ati iyi ni ekipe nziza iri most challenging ishobora kuba yadufasha yamfasha kuba yanyexpose hanze ni ekipe nyine ugeze mukitwara neza bikugeza ahandi hantu nyine harenze ntabwo ari ekipe imeze nka za polisi cyangwa se izindi kuko ni ekipe ivugwa ni ekipe igira amakuru ni ekipe ituma ujya muri article nyinshi z'ibinyamakuru ni ekipe ituma nyine nawe ugerageza guprovinga ko uri umuhanga Muhajiri mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru cyitwa The Drum thedrum.rw cyangwa se ingoma akadomo rwa yagitangarije ko ntahandi hanazajya nanone atangaza ko mu gihe yabonye ekipe hanze yenda aribwo hazamo kuba yajya hanze ariko mu Rwanda nta yindi kipe azajya nanone mu makuru Abdulatif yaduhaye yatubwiye ko bo nk'umuryango wabo nanone nk'uko yakomeje kugenda bitangariza ari cyo kintu bemeje kandi bashaka ko aza mu ekipe ya Rayon Sports biravuga ko na mukuru we Haruna Niyonzima nawe yabashije kuba yambwira ati ekipe ya Rayon Sports ubu niyo mwanya kugira ngo ube wayijyamo kugira ngo ubashe kuba nawe wagaragaza icyo ushoboye imbere y'iriyambaga ingana kuriya niho burya umuhanga agaragara ndetse ntuzawufopu ntihagaragare ibi ngibi rero ni bimwe mu bintu byakomeje kugenda biranga izi transfer windows ndetse ndamye ko ku munsi wa kabiri cy'umwe gitamu zambaze muti kuki aya makuru waduhaye atari impamo andika comment yawe hasi utubwire ukuntu no makuru uri kuyumva utubwire igitekerezo cyawe ndetse nimba andi makuru waba uturusha aho imbere ube wayadusangiza muri comment cyangwa se utwangiye kuri 0787 8 3 8 8 maze uduhe igitekerezo cyawe kuri WhatsApp reka mwibutse ko turi kumwe na MTC Limited My Tower Contractors and Consultancy Limited aho igenda ikugezaho serivisi zitandukanye z'ubwubatsi kuva kuba yakugereza igikoresho kuri chantier no kuba yakubakira ikagucungira ko wubakiwe neza ikaba yagufasha kubona ibyangombwa by'imyubakire ikaba yagufasha kubona design cyangwa se dessin architectural cyangwa se architectural drawings kuba yagufasha gukorera design ya structure cyangwa se kubimenyera ko ibikorwa byawe by'ubwatsi biri kuri standard cyangwa se bikomeye hamagara 0783653979 ubashe kugenda ubana na MTCC Limited nanone kankubwire ko wabana Airtel ariko kubwira ngo ubura gukoresha Airtel money wohereze amafaranga ndetse unawe yoherezwe ku buntu wohereza amafaranga kuri konti ya banki ku buntu byose na Airtel mubu hamagara nanone kuri jya kuri www.airtel.co.rw ubashe kuba wagura packs cyangwa se bando zo kugenda uhamagara ndetse na bando zo kuba wajya kuri interineti byose rero ni na Airtel ni ku giciro gitoya ndetse kohereza amafaranga ni ubuntu sura service center ya Airtel cyangwa se wandike www.airtel.co.rw ubashe kugenda umera neza cyane nanone reka tumwibutse ko uri kumwe na Tom Transfers kubwira ati udutuma imodokari tukaba twaba tugutije indi we ugendamo ku buntu nanone ikomeza kugenda ikubwira ko ushobora kuba wajya muri supermarché zayo zigiye zitandukanye ukaba wakwihahira nanone ushobora kuba wajya muri apartment zayo ukabasha kubamo mu buzima bwiza na apartment ziba ari nziza zigezwa andika www.tomtransfers.rw ukomeze kugenda umera neza cyane na Tom Transfers
ariko nibuka ko twa turi kumwe na Aldege Studio aho kugubwira ko ushobora kuba wakora live streaming, ushobora kuba wakora videography, photography, ushobora kuba wakwiga gukoresha imbuga nkoranyambaga, ushobora kuba wakora graphic design, branding, promotion n'ibindi bigiye bitandukanye. Byose rero ni Aldege Studio, hamaga kuri 0788 8 8 8 8 rimwe ubashe kugenda uhabwa ibisobanuro byinshi kuri izo service. Nanone kamwibutse kushaka ko watanga igitekerezo cyawe akuri WhatsApp yacu ni 0788 8 8 8 8 1 ukabasha kugenda uduha igitekerezo cyawe. Nanone ushaka ko washyira igitekerezo cyawe hano kuri comment ubundi ukabasha kugenda utubwira uko amakuru yacu bakomeje kugenda. Uyu amahoro y'Imana akomeza kugenda abana nawe abane n'umuryango wawe ukomeze kugenda ubumera neza cyane. Imana ikomeze kugenda iguha umugisha aho uri hose.